blaze hydrogen. Ndetse abashakashatsi bavuga ko ibi byagombaga kongera kubaho mu yindi myaka miliyari 5 iri imbere kuvuga. Kitezwe ko izuba rizagenda rihinduka umutuku, ibice byaryo by'inyuma bizaguka, izuba rikaba rinini kandi rikarushaho gukamba nk'uko bigaragazwa na Seth Sirset. Icyakora hagakomozwa ko kuba mu myaka igera kuri miliyari 10 iri imbere, izuba rizaba ryarageze ku iherezo ryaryo rigahinduka amateka gusa. Kurushaho kuba umutuku cyane ku izuba hamwe no kuba rinini ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza kurindimuka kwaryo, aho bavuga ko mu bihe bya nyuma rizaba rifite agace gato cyane kakibasha kwaka ibara ry'umweru, ndetse ireme ry'izuba rizaba ryaragabanutse kugeza ubwo n'aka gace gato k'intimatima kazatakaza ibara ryera kagatangira gusa nk'umukara. Abashakashatsi bahumuriza ikiremwa muntu bavuga ko kidakwiye guhangayikishwa no gupfa kw'izuba, kuko hagaragazwa ko ibyo bizabaho abantu baramaze gushira ku isi biturutse ku mihindagurikire y'ibihe n'ibindi byago bizibasira umuntu bihereye ku gice cy'inyuma. Kugeza ubu abahanga bagaragaza ko uhereye none ikiremwa muntu gifite indi myaka igera kuri miliyari 1 yo kubaho, bashingiye kuba urumuri rw'izuba rwiyongera ku rugero rw'10% buri myaka miliyari, ku buryo bizagera inyanja zose zarakamye maze si igahinduka ubutayu butwika bitagishobora ko umuntu yayibaho. Ngayo nguko.